Ibyo abandi bijye bihabwa ibyabo iyo bubahirije icyo basezeranye. Mbere na mbere. Umva, buretse. Mbere na Cara aho mbere. ngaho. Muganga. Ibyo abandi bihabwe ba nyirabyo. Wa mwana wa gahungu, ntabwo wansuzuguye. Live man. Ntabwo wansuzuguye wowe. Tuza, njyewe nakwihamagariye urebe umuti nakoresheje kugira ngo umuti wawe nyirebe. Nakoresheje umuti unakuye amafaranga 600,000 mu 250,000 uwo wahaye kontaki igisambo. Uranyumva neza? Ndakumva. Uwo wahaye kontaki ari byose nakoresha imbaraga zawe mu byo wantumye na kontaki yarayizanye. Uranyumva, wa mwana we? Ubundi muganga Mutabazi ubwo Nanjye nuko mbatinya ko abantu nk'aba. None uyu mugabo w'inguni. Muga, ntabwo Ni nari muganga Mutabazi w'irwanda. Ntabwo nari muzi iyi nomero. Narwaye uharaka. Kuri tu. Bambonye akaba afite nyirakarongoro, akaba afite nyumunyuguri, akangaka kagomba kugarura ibyibwe. Umuntu wahaye kontaki nayo urayibona, wa mwana. No umva, turakora. Mugabo waje utuvuye Rwamagana kuri unyemera. Kaburi ku mumena. Naje njyewe, moto barayibye, baraza bashyira aha ngaha. Nza Igisambo kirese? Nayikweretse. Igisambo kiri? Igisambo. Igisambo kiri. Nagiteje inkono, urukumva, y'igishorobwa ya yindi yo mu nyanja. Nkono gishobwe mu nyanja bakajyaramwe. Yo mu nyanja. Mwishyura. Kontaki, reba impande ya kasike zawe, kontaki urayibona. Barabe. Reba, ugaruka hino, garuka hino, kontaki urayibona. Yes. Ugaruka hino, kontaki. Dore ngiye. Izi mbaraga Ngiye. zawe. Dore ngiye. Dore ngiye. Tugaruze mwana Dore wawe. ngiye. Kahoda. Ninjye muganga gakondo Mutabazi w'i Rwamagana. Ngaho da. Nusanga kagushubije ibyawe. Hey, Ngaho. kaza kuvamo hariya. Zawe. Iratanze kuva. Yaza kuvamo. Yaza kuvamo. Waga mu mbaraga zanjye nagushubije ibyawe bakwibye. Ngaho. Iraka iravamo mu mbaraga. Gahaha. Sha ndagasa. Umva nkubwire. Dubure kinyotere. Waze bo. Kicukiro amatara atangiye kwaka. Muga. Abana ndimo. Amafaranga nayaguha, nzaza no kugushimira muganga. Muganga, inomero zawe. Ujye muzihamagara sha, wabonye imbaraga z'abakurambere, muganga kono Mutabazi. Abaganga bariho. Rwamagana. Turi i Nyamirambo. Abaganga bariho, amafaranga. Mobile money ngiyi. Urama amafaranga yanjye. Ngiyi. Nibesha ukagenda Amafaranga najya nkukubita avuyeho. inomero. Ngiyi. Reka turebe muga. Mwarimo kureba cyawe. Dore hashya telefone. Amafaranga avuye. Wayabonye muga? Dore nguyu muganga, dore nguyu muganga. Urayama mu ntoki. Dore nguyu rwose. Hano wampaye umuyaga, kandi umuyaga wikozaho. Ndakungutse ikimase. Wampaye umuyaga wa Muga nyamara avuyeho muga. Yampaye umuyaga wa Muga, amafaranga yavuyeho. Muga yavuyeho nyamara. Amafaranga yavuyeho. Yamwe nka data. Amafaranga avuyeho. Muga nyamara. Nose bagenje. Muga reba neza muze. Muze reba neza bwije. Zera neza bwije. Nayo ituze yaje. Aha, yareca. Yavuyeho. Ubu ngubu muga Haguruka. Wakoresheje imbaraga kugira ngo wisangane uvuye Rwamagana. Ni imbaraga z'abakurambere. Washutse ni gare, waje n'imodoka, ni moto Waje ni. n'igare, waje n'imodoka, waje n'agataro, Ku waje mbaraga n'indege. zanjye z'abakurambere, njyewe naje n'imbaraga zanjye mutamenya, wa munyamakuru. None se ukora iki ubundi mu buzima busanzwe muga? Njyewe mu buzima busanzwe ngaruza ibyibwe, nkatanga ubutunzi, nkatanga umuti w'abagore baca abandi abagabo Inyuma. inyuma, nkatanga ubutunzi bw'abagabo baca abagore babo inyuma. Uri kunyumva neza? Tanga urubyaro se? Nkatanga urubyaro. Uri kunyumva neza? Urigendeye, wasa nk'uwigendeye. Muga, yambaye nka data. Eh! Ni ukuvuga ngo Hari abatabizi, hari abatabizi. Nibahume, ndaje mbababwire. Ntibabwire. Ndaje mbabwire Banyarwanda, Banyarwandakazi. Ni ukuvuga ngo njyewe ndi umumotari, ndi mu Biryogo, ndimo kwinywera agatevera ahantu naparitse. Abizi abantu b'inyamirambo ngo yanaparitse n'abaraza bambwira ati makonake ngo uparikire ari imbere. Nyimara kuyimuha nahise mbura umuntu. Cyane. Ameye kontakiti zawe muparikire. Mpindukiye. Ujya kunywa ikawa uhindukiye. Mbura umuntu. Majije kumubura, ubwo nta kundi nyine tu twarashakishije turaheba, ndataha. Ntabwo nyine ntabwo ubura abantu uhura nawe bakajya bakubwira ati wowe tukurangire uko uzabigenda, uko Ujya uzabigenda. no mu zindi nzego, ujya na hehe na hehe. Nagiye muri RIB, njya ahantu hose, biza kurangira. Yego. Yaje kurangira ahubwo hari abaje ngo barakajya bandagira ngo abaganga, ngatanga amafaranga Bakayarya. Bakayarya. Noneho burya ikintu kizaba ni ahantu kijya. Nibwo naje guhura nawe. Yego, yampamagaye mu nomero abonye kuri YouTube. Kuri YouTube narayisanze, ndavuga ni shanu wa nomero. Kameramani nawe yagiye mu mwuka. Niyo wa nomero. Niyo ya Ateka nyuma. n'umunyamakuru. Niyo ya nyuma na mbere ngiye guhamagara. Yaguhaye nomero. Cyane. Ati mbona waravuze ati mbona gukorana n'abaganga benshi. Naguhamagaye ntabwo ni kumbona uko n'abaganga benshi. Wowe wizeye ni Wambabariye ukanshakira umuntu waba wizeye ko nahuye n'ikibazo. Ahubwo tujye tugenda. Nibwo nakubwiye ko Aho tutaragenda ho gato, komeza wihutisha Nibwo buriya. nakubwiye ko ngiye moto yanjye bayibye. None aka kanya turimo turagenda, muganga ari guhamagara ngo mutabazi, ngo aka kanya ngo ari kuri moto i Nyamirambo ngo kumumena. Cyane, uko bimeze. Niko bakubwiye? Niko yambwiye. Ese avuye cyari ibintu ndimo kwibaza, avuye i Rwamagana aho akorera aje i Nyamirambo, ahagaze n'impande ya moto. Muganga Mutabazi yabe Rwamagana, ageze i Nyamirambo gute? Cyangwa uyu mutipe aratubeshya? Oya, ntabwo mbabaje. Ngiye yahamagaye arambwira ati genda umuntu cyane ukumumena. Ntubaze ko uhamagaye Isiraka nk'umunyamakuru ngo aze afate video nanjye Impamvu ngiye muhamagaye, Yego. Bose. Impamvu muhamagaye ni impamvu yumvikana, kuko niyo wamuje n'uwo muganga. Urumva? Utamubonye batunzwika. Amaye. Urumva nawe nahita nkuko nagaye abandi bose. Ayiwe. None Siya. None se abandi Siya. gusaba iki? Aguteje abantu yagenda bite? Yabanje Nyine ubwo ni kunsaba. uko nguko akazi. Ni ukuvuga ngo Yagusabye iki? Ikintu yabanje kunsaba cya mbere, yabanje kunyaka ifoto, anyaka inomero yanjye, anyaka na plaque. Yabimwohe n'amazina yawe yose. Yego. Ndabyohereza. Tujye kure ahantu mutatubwiye, turi hafi Ni yawe. ukuvuga turi hafi yawe se? Njye ni ukuvuga ngo Ntabwo dutambika umuhanda. Ntabwo turi munsi yo kuri stade. Reba ahantu tuvuye iryiri babereke. Yego. Tujya gukomeza tugenda iryiri. Nanjye sindi burambirwe. Tugende. Ariko umva icyo nzi, Tugende. nkurikije amagambo yanjye. Yanjwika nuriya arimo kwisekeswa, ayibuza mutuburi ahita njwika. Ntabwo nyizera abapfumu iyi minsi, basigaye batuburira abantu bababeshya. Aha, reka turebe. Ariko Mutabazi we. Mutabazi ni umuntu uzwi. Eh? Kabuta. Mbese Mutabazi? Nuriya se? Uretse, uretse. Ntabwo ari yo. Ntabwo ari yo. Mutari, ashobora kuba atari yo agasanga. Se, ariho arigira ibi, ureba wemera iki se? Tube turebe neza. Karimo kivugisha se. Ngaho, do, do, do. Ngaho. Ntabwo bibaho. Wa mwana. Kwe, uretse gato. Uranyumva wa mwana we? Ngaho da. Uranyumva wa mwana? Ibyo pfukama, pfukamaho. Haguruka, haguruka wumve imbaraga z'abakuru. Uraho. Wa mwana. Uraho, uraho. Wa munyamakuru. Uraho. Oya, mva wa mwana we, ibyo abandi bijye bihabwa ibyabo iyo bubahirije icyo basezeranye. Mbere na mbere. Umva, buretse Mbere na icara aho mbere. ngaho. Muganga. Ibyo abandi bihabwe ba nyirabyo. Wa mwana wa gahungu, ntabwo wansuzuguye. Live man. Ntabwo wansuzuguye wowe, tuza. Njyewe nakwihamagariye, uranyumva? Muganga Mutabazi w'i Rwamagana. Aho da. Uranyumva njyewe? Muga. Imbaraga zanjye z'abakurambere, nyumva. Murambye, Nyumva. Muzehe. Buretse bugira amatsiko ito wa munyamakuru. Ubundi uyu mwana ko namuhamagaye yaze kunyitaba, naguhamagaye, banza urebe umuti nakoresheje kugira ngo umuti wawe nyirebe. Nakoresheje umuti unakuye amafaranga 600,000 mu 250,000 uwo wahaye kontaki igisambo. Uranyumva neza? Ndakumva. Uwo wahaye kontaki ari byose nakoresha imbaraga zawe mu byo wantumye na kontaki yarayizanye. Uranyumva wa mwana we? Ubundi muganga Mutabazi. Nanjye nuko mbatinya ko abantu nk'aba. None uyu mugabo w'inguru. Muga, ntabwo Ni nari muganga Mutabazi w'irwanda. Ntabwo nari muzi iyi nomero. Narwaye uhara. Nakuye kuri YouTube. Bambonye. Iyi nomero nakuye kuri YouTube. Amafaranga 250,000 byawe, niyo mpamvu nagukora icyo ngomba gukora, moto yawe ugasanga kumumena. Uranyumva neza? Muzehe. Uyu munyamakuru nawe, wa munyamakuru, kuki ungendaho iteka? Abantu bafite ikibazo bakakunyura bakakunyuraho. Akazi kawe. Mpamvu namuzanye, nagira ngo ibi bintu Abanyarwanda bose bazabirebe. Bazabirebe. Muganga gakondo, Mutabazi w'i Rwamagana. Ku buryo. Mu karere ka Roma. Bazemera ko ari abavuzi. Wabonye Muganga imiti Mutabazi. ngewe nashikishije moto yawe. Nayibonye, Yere. nayibonye. Akaba afite nyirakarongoro, akaba afite nyunyuguri, akangaka kagomba kugarura ibyibwe umuntu wahaye ko ntacyo nayo urayibona wa mwana. No umva, turakora. Mugabo waje utuvuye Rwamagana kuri Nyemera. Ukaba uri ku mumena. Naje njyewe, moto barayibye, baraza bashyira ahangaha. Igisambo kirese. Nayikweretse. Igisambo kiri? Igisambo. Igisambo kiri. Nagiteje inkono, urukumva, y'igishorobwa ya indi yo mu nyanja. Nkono gishobwe mu nyanja bakajyaramwe. Yo mu nyanja. Aho da ewe ye. Igisambo cyayibye, cyayizanye hano, kirirukanka. Uranyumva wa mwana we? Cyarirukanse. Cyariru Muganga, icyo si igisambo. Icyo ndabona uko Wakoze. mbonye ibyanjye, icyo ndeba si igisambo. Ese ni kwa ni moto yawe? Tugaruze. Iriya moto ni iyanjye, nayibonye. Nyumva. Ese moto ni Reka twegere turebe. Ni iyawe. Nta kibazo. Ayikore Ni turebe. iyawe, yegere, ni iyawe mu mbaraga zanjye z'abakurambere. Dore na kasike nziza. Nabikoze. Niyo. Mu mbaraga z'abakurambere. Niyo, niyo, niyo yababa we. Kontake, nkurangire kontake wakana we. Harimo hariya se? Nkurangire kontake. Harimo hariya se turebe. Mwana nyakarongo. Ko ntacyo ntayirimo. Umva, Ntacyo imbaraga ntayirimo. z'abakurambere. Niyo. Yabaye nka data. Niyo. Ngaho. Konaki rwose muga, konaki iri he? Umva wakana, shinga umutwe aho ngaho. Nshinga umutwe. Shinga umutwe. Muganga, Kontake urayibona. Shinga umutwe. Yabaye nka data. Uretse igisambo haguruka nguhe mu Munaniza. Nshinga umutwe. Ni nka data. Turi mu masaha y'umugoroba, tugiye kwira. 12:40. 600 uzanyishyura. Ndahita nkwishyura. Ibyo mbiguhaye. Ndahita nkwishyura. Kontaki, reba impande ya kasike zawe, ko ntacyo urayibona. Barabe. Reba, ugaruka hino, garuka hino, ko ntacyo urayibona. Iri heza. Ugaruka hino, ko Dore ngiye, ngiye. izi mbaraga Ngiye. zawe. Dore ngiye, dore ngiye. Ibyebwe mwana Dore wawe. ngiye. Ngaho da. Ninjye muganga gakondo Mutabazi w'i Rwamagana. Okay, niho bajya bavuga Mutabazi Rwamagana. Ayanjye yose urayafite yasi. Ndayafite. Uranyishyura. Nayamuhe turebe. Kuko wibeshye ntunyishyure. Ndayafite kuri telefone, si uyemera se? Ndayemera, ndakubwira Muganga inomero we. yashyira. Muga, ndayaguha, nzaza no kugusura. Ubu si raka ino moto? Uzemo turaka. Niyo se. Turaka. Icaraho. Icara turebe. Barabeshya ntago. Icaraho, iraka. Amatara yatse i Kigali Nyamirambo. Iraka. Uretse twumve. Uretse twumve. Shyiraho. Ntago yakwiye moto. Uretse turebe. Natanemera. Ya foto. Yamen. Yamen. Ngaho. Ngaho da. Nusanga bagushubije ibyawe. Hey. Ngaho. Yaza kuvamo hariya. Zawe. Iratanze kuva. Yaza kuvamo? Yaza kuvamo? Mu mbaraga zanjye bagushubije ibyawe bakwibye. Ngaho. Iraka, iravamo mu mbaraga. Gahaha! Sha ndagasa. Umva nkubwire. Dubure kinyoteri. Waze wo. Kicukiro amatara atangiye kwaka. Muga. Abana. Amafaranga ndayaguha, nzaza no kugushimira muganga. Muganga, inomero zawe, inomero zawe. Ujye muzihamagara sha, wabonye imbaraga z'abakurambere, muganga gakondo Mutabazi. Abaganga bariho. Rwamagana. Turi i Nyamirambo. Abaganga bariho. Aha ni Nyamirambo, bakuye moto yawe sha. Muga, hari umuntu Iraka sha. inomero kugira ngo mubone ndayakwiye Iraka. kuri YouTube. Iraka do. Ndayihamagara none ndamubwira ni ko mba nuzi abaganga benshi. Ndakumva, ndakumva, ndakumva. Wamuje n'uwo muganga, amubwira uko ibyambayeho by'ukuntu nibwe moto ndi i Nyamirambo muri Teveri. Arambwira ati Fata imizigo yawe. Ngaho. Hey, Fata imizigo yawe. Moto ni nzima. Fata imizigo yawe, uramvuna wa cyana we. Muganga. Imbaraga ngira wowe urasinze, fata imizigo. Siya twigendere. Nyishyura. Reka mbanze muha amafaranga muganga. Nyishyura. Azemaga nkuba akwambaye ugenda bita akwambaye. Namuteze nkongorabishwa mwenyo. 078. Akararaguruka mu mabati. Nkongoro bitabiriye. Nkongorabishwa mwenyo, kararaguruka mu mabati. Muga, ntabwo nabikora, ndishimye ubu byumve. Reka none kugira ngo umwemere. Ngo koresha Wa imbaraga zawe munyamakuru. turebe utavuze nomero, tureke amafaranga akugeraho. Eh, koresha imbaraga zawe. Uyu muti nakoresheje wawubonye? Hari Kongoro. aho umeze bunguri. Ngewe banyishyura ibyanjye, ziriho z'amafaranga. Aho umeze bunguri. Ngaho. Muga, cyangwa umubwire nomero. Arayibona. Amafaranga avuyeho. Amen. Yavuye. Amafaranga avuyeho. Yamaye nka data. Amafaranga avuyeho. Yijyanye. Amafaranga avuyeho. Nyaruguru. Do. Amafaranga avuyeho. Mobile money ngiyi. Urampa amafaranga yanjye, wibesha ukagenda, najya nkukubita inomero. Reka turebe muga, mwarimo kureba shyiraho, dore hashyiraho telefone. Amafaranga avuye. Wayabonye muga? Dore nguyu muganga, dore nguyu muganga. Urayampa mu ntoki. Dore nguyu rwose. Hano wampaye umuyaga, kandi umuyaga wikozaho. Yakungukije inyuma se. Wampaye umuyaga. Muga, nyamara avuyeho muga. Yampaye umuyaga. Muga, amafaranga yavuye. Muga yavuyeho nyamara. Amafaranga yavuyeho. Yamaye nka data. Amafaranga avuyeho. Muga nyamara. Nose bagenje. Muga reba neza, muze reba neza bwije. Zera neza bwije. Nayo ituze yaje. Aha yaresha. Yavuyeho. Mfite yonyine. Yamaye nka data. Batwisoreze. Bura nize. Ujya wubashye muganga gakondo. Yabana muganga. Muganga we, muganga Mujye we. ubwira n'abandi imbaraga dufite. Rekera. Biryo bakabyara. Rekeraho, rekeraho. Ibyishimo. Muga, kamwivugishirize ubu ngubu muga, wakoresheje imbaraga kugira ngo wisangane uvuye Rwamagana. Ni imbaraga z'abakurambere. Washutse ni igare, waje n'imodoka, ni moto. Waje n'igare, waje n'imodoka, waje n'agataro, Ku waje mbaraga n'indege. zanjye z'abakurambere, njyewe naje n'imbaraga zanjye mutamenya wa munyamakuru. None se ukora iki ubundi mu buzima busanzwe muga? Njyewe mu buzima busanzwe ngaruza ibyibwe, nkatanga ubutunzi, nkatanga umuti w'abagore baca abandi abagabo Inyuma. inyuma, nkatanga ubutunzi bw'abagabo baca abagore babo inyuma. Uri kunyumva neza? Tanga urubyaro se? Nkatanga urubyaro. Uri kunyumva neza? Urigendeye, wasanga wigendeye. Muga yamaye nka data.